Utazahena mu bakwe. Aba yagusutse kandi aba agomba kugenda agutembereza. Za zindi nari nzijyanye mu ntara, niyo mpamvu. Zihorere, ntari bikunda. Yego. Kwa Karisiti. Nakora nawe reka da. Biriya bintu byarancana. Ego cyane ibyo seke. N'umusaza nyine niwe, ni nawe uyoboye, ntumukinishe. Kamera nawe Sarumo. Mushakire icyo bicara bariko hano aho muhagaze. Papa Rufa. Karibu. Yo. Ari kumwe na baje nyine. Iwacu zirakamwa. Turi kumwe, komeza, komeza. Kandi nareba muri kamera. Hanyuma sha fasha musaza. Karabaye padiri. Yeah. Agenda ndahaguruke umwana. Sinabarahiye arabavuyanga. Oya, ariko akagira amahirwe. Sorry. Wagiye kure. Ariko ntabwo ari mu mujyi. Nta kibazo. Karibu, karibu, karibu. Sawa sawa. Ni amahoro. Kamera yiganira rero. Wuzuye umuntu kugira ndabona barimo bari kamera kandi ibyo bashakaga ni nk'ibi. Wenda Habimana gutyo murimo muganira, nanjye nga mbafashe mbafate ifoto. Nta mugongo mfite wo guhagarara. Aho naho iyo badagucanaho. Eh. Kamera y'Imana. Ifotora nyine nayateretse. Amaso se ndacyari. Ubwo wumva koko nawe Imana irakureba. Umusazi ntabwo uri umwe wawe. Murabona itara mukagira ngo n'ababafotora. Kubacanira. Ntabwo babafotora ntibabakurikire ngo babone. Urabona ko tugira inyota baduha. Ikibazo bajye baduha. Cyane. Mugahinga kwa munozi mugacyabo kwa mirimo. Yafotora agacyura. Mesi. Enda babwira abo bakobwa baza hano. Umuceri. Ubona ka porridge bakarisha kuko stick. Reba hano nyine badufata gutya. Reba. Nuko badufata. Sose begereza umukobwa kugira ngo Bene se. Chinois. Ni hao. Ni hao. Ni amahoro namwe. Umuntu ushinzwe gahunda hano ni Shingura kago. Zan, mera zan. Mwese. Umugabo aratinya mfite na. Mwese no kari genda. Kawasha mukabasa. Katumvika mwese. Umugisha iri umugisha k'Uwiteka Izaba iryoshye. Izaba iryoshye. Gukora ikosa Uyu mfotera uriya mugabo ureba hirya. Reba uri ijisho sha. Mumfatire n'amajwi nanjye mfate amajwi. N'uyu musaza ufite ingofero mu ntoki. Mumfotorere rwose. Seka nzamura. Ubonye ibyo ukoze ngo reba ikintu bansigiye si Ntukabe. Yahawe isakaramentu ryo gukomeza mwongere mwe muruhuke. Rya gihaza ujya wumva ryajyaga riduhaza yuhira dutyo dutyo. Murakoze. Nanjye ndibungura ubwenge wa Agusitini Nyiringango na Mpayimana Karori, nkaba umwana w'inyaruguru y'abarinda n'abarindangwe, nkaba wo ku musozi w'aho bita Ikibeho. Bavuga Ikibeho uyu munsi, ariko ntabwo ari Ikibeho, ariko Ikibeho. Nkaba ari jye rero Imana n'umuryango uyu munsi bagiriye icyizere cyo kugira ngo nze gutaramana namwe. Akazina k'agasirino rero nitwa Papa Kibizo. Ndaza kuba uburenganzira dusoma. Aho Rero mvuga ngo dutarame, narimo mvuga ngo mu muco nyarwanda tugira icyakiro twakiriza abashyitsi, twakira umushyitsi watugendereye. Murakoze. Ayo ni amata. Murakoze. Aya ni amata rero iwacu zirakama. Aya ni amata y'inka zanyoye igihaza cyajyaga kijya. Muri kino gitaramo muze kutwemerera natwe tugira icyo tuvuga mu rwego rwo kurushaho gukomezanya namwe muri bino birori. Ntabwo twabarogoya rero, muze kudushyira kuri gahunda, mutwemere muduhe ijambo rigufi cyangwa rirerire bitewe. Murakoze cyane nyakubahwa, icyo gitaramo twakigize koko, ariko kandi umwanzi w'ibihe ni amasaha. Ngira ngo nutabona aranyaruka kabakaba akareba inzira yanyuramo. Rwose ni karibu. Murakoze. Ni karibu, umwanya wawe uracyawufite. Mugize neza cyane rero. Ubushize twaje muri uyu muryango, ubwo ndashe ku ntego kubera ko twahuye na ncunguye igihe. Ubwo tugiye gukoresha inshuti y'Abanyarwanda bita kugera mu irembo. Niwo muhango nyirizina watuzanye. Ariko kubera ko twabonye n'urwunguko mwihangundire begere ijuru rero, hanyuma nibamara kwegera ijuru umugabo nawe akumenya nuko ndabishimye pe. Ibitari birya bibiri hera mu mwana bigezeyo bizamera bite mu ijoro? Mu ijoro ko mbona ari byiza we, bizamera bite mu ijoro? Nuko nyine bizamera bite mu ijoro? Reka rero begere imbere batwereke urwunguko, nibamara kutwereka urwunguko batubwire n'izina kuko ni bakuru bazi kuvuga. Bagarukanye inkuru nziza rero nk'uko umusaza mukuru yabivuze, turashima Imana ni ukuri twazamuye amashimwe ubwo twungukaga, twabonaga umwana mu rugo rwacu. Imana yatugiriye neza iduha umwana w'umuhungu, twari tumutegereje igihe kinini, amezi 9 umuntu ashobora kuyabarira ku ntoki, ariko twebwe twabaraga umunsi ku munsi. Rero Uwiteka amaze kutugirira neza tubonye umwana, tumwita Gwiza Mugisha Andarike. Andarike ni ukuvuga mu Kinyarwanda cyiza Gwiza nagwize imigisha. Andarike bivuga Amahirwe Marike rero byo biva mu izina risanzwe, ni umutagatifu Mariko niwe twakuyeho Arike, akaba yaranditse n'ivanjiri, akaba nanjye nkaba nitwa Mugisha Harerimana Mariko, nkaba ndi umuhungu wa Mariko. Rero umwana Urumva? Yego. Ahasigaye wishakashakire, akira mu inshuti ya mwene mama. Ntagire gahama. Nta mahari nawe umuntu. Turakishyuka twishime. Yakiriye umwana, akira ikaramu. Mama Gahamanya, twanyuzwe. Aha, ndaguhakaniye. Twabahumurije mugihinguka, urumva? None ntabwo ureba, reka nanjye ndebe rero uko nakwikoramo. Neza. Ibi bintu ni byiza, nta wabigaya. Ibi bintu ni Yesu wabikoze. Ibi bintu ni byiza, nta wabigaya, n'uwabigaya yaba ahinyuye Imana. Ongera ongera, bazakugurira agakayi n'agakaramu. Ubu ngubu ejo azaba yatangiye, dore iterambere uko rigenda neza. Nuko mune urakamunezeza nawe akunezeze, bagacunga jewe ntimuzakora amakimbirane, urumva abana banjye? Icyo twashaka yego. Mwana uterera abarwayi. Hagarara.